Nyemerere mu kiganiro cy'uyu munsi tuvuge ku mishinga izasiga Kigali ari paradizo, hari umwuka mwiza, hatuje, mbese ari ahantu heza ho kuba waruhukira. Ku basohoka namwe muzaba mubonye ahantu heza ho gusohokera hakakumara stress. Ku bakunzi ba siporo, aha niho hantu hambere hazajya hagufasha gukora siporo yawe utuje 100%. Mbese niba utembera Kigali uzi kundusha uko hari gukorwa. Kugeza ubu abazi Nyandungu Urban Wetland Eco Park baguha ubuhamya. Mbese iyo uhageze usanganirwa n'ubwiza bw'ibimera bitandukanye, utujwi tw'utunyoni, umwuka mwiza n'ibindi byinshi bigufasha kumva utuje muri wowe, ugaherako ukibagirwa stress za Kigali. Ku batahazi, iyi parike iherereye ku gice cy'akarere ka Gasabo ndetse no ku karere ka Kicukiro, ikaba ikora ku mirenge igera muri itatu harimo Kimironko, Ndera ndetse n'umurenge wa Masoro. Nyandungu Urban Wetland Eco Park yubatswe ku buso bungana na hegitari 120, ikaba yarashowemo arenga miliyari 5 z'amafaranga y'u Rwanda. Ikindi wamenya kuri Nyandungu Urban Wetland Eco Park ni uko wifuza kuhatemberera amafaranga yo kwinjiramo ni 5000 gusa. Ikaze mu gishanga kirusha ibindi ubwiza, ikaze muri parike ya Nyandungu Urban Wetland Eco Park. Wibuke gukora subscribe ku muyoboro mugari wa Hose TV Rwanda. Njye tugiye kubana ndi Umuhire Anaclet. Ubundi mu busanzwe umuntu iyo akigera i Kigali avuye mu ntara ahita yumva itandukaniro riri hagati y'umujyi n'icyaro. Ikintu cya mbere gihita kibitandukanya ni umwuka duhumeka. Birumvikana, umwuka wa Kigali uba wanduye bitewe n'ibinyabiziga bihabarizwa ku bwinshi. Si ibyo gusa kandi, kuba hari inganda nyinshi zigiye zitandukanye, tutirengagije n'ibindi bikorwa bihakorerwa ku bwinshi nyamara byangiza ikirere ndetse n'ibidukikije muri rusange. Nk'uko tubikesha ikigo cyitwa Air Quality Index, umwuka wa Kigali wanduye ku kigero cya PM 2.5. Kugira ngo dusobanukirwe neza, reka tuvuge akantu ku kandi. Iyo tuvuze PM bisobanura particle matter, ni ukuvuga utunyangingo duto cyane turi mu mwuka. Nayo tuvuze 2.5 bisobanura ko utunyangingo dufite ubunini buruta cyangwa se bungana na 2.5 micrometer. Aka kakaba kangana na 1/20 cy'umusatsi wawe umwe. Biravuze ngo uramutse ufashe umusatsi wawe umwe ukawugabanyamo uduce 20, niko aka ngaka kaba kangana. Birumvikana twinjira mu bihaha mu buryo bworoshye, bikaba byakongera ibyago byo kurwara indwara zifata mu myanya y'ubuhumekero. Ubushakashatsi bugaragaza ko akenshi utu ngutu duturuka mu myotsi y'imodoka n'amamoto, mu nganda n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye bikorwa hatagamijwe kurengera ibidukikije, ahubwo byangiza ibidukikije. Birumvikana neza ko iyi ariyo mpamvu umujyi wa Kigali washyize imbaraga mu kubungabunga ibidukikije ndetse n'ibishanga by'umwihariko. Ku birebana n'iyi ngingo, Nyandungu Urban Wetland Eco Park siyo yonyine kuko hari n'indi mishinga itandukanye. Gusa uyu munsi turibanda ku mishinga ibiri gusa, ariyo Nyabugogo Wetland ndetse na Gikondo Industrial Wetlands. Ku bagenda umujyi wa Kigali, byagorana ko icyumweru cyarangira utaragera Nyabugogo. Ukihagera uzaterere amaso hepfo y'umuhanda uva Nyabugogo ujya ku Kinamba, nta kindi wabona usibye ibimodoka binini ndetse n'ibimashini bya rutura biri mu gishanga cya Nyabugogo biri kuhahingagura ndetse no kuharimagura. Gusa nk'uko muri kubibona kuri screen zanyu, ibikorwa byo gutunganya iki gishanga nibisozwa hazaba hameze nk'ijuru rito, kuko hazaba ari heza cyane bitangaje kandi bituma uhareba atifuza gukurayo amaso. Kandi ikindi wamenya ni uko Nyabugogo Wetland niramuka yuzuye hazaba harimo byinshi bigiye bitandukanye. Hazubakwa ibimeze nk'ibigega bya rutura bizajya bifata amazi y'imvura ndetse n'imyanda yamanukanye nayo. Birumvikana, ya mazi yajyaga ateza umwuzure Nyabugogo yose azaba afashwe, ndetse n'iyo myanda yose yafungaga igishanga cya Nyabugogo bityo akacyangiza uko byiboneye, ibi ntibizongera kubaho. Ngira ngo abenshi murabyibuka ikiraro cya Gatsata hariya neza neza n'ubundi uza Nyabugogo uvuye mu Gatsata. Ngira ngo iyo cyuzuraga nta muntu washoboraga kuba yava Gasyata ngo aze mu mujyi, ndetse no mu bindi byerekezo by'aho ngaho ngo ajye ahandi. Birumvikana Kigali yabaga icitsemo kabiri, nk'uko umuyobozi ushinzwe ibidukikije muri REMA abivugaho. Muribuka ko Kigali yajyaga icikamo kabiri iyo imvura yabaga nyinshi, uri mu Gatsata ntashobore kuza mu mujyi hagati. Ariko ubu ntibikiba, ntikiba kuko twubatse ubudahangarwa hariya Nyabugogo, amazi ahabwa inzira. Niturangiza rero tumaze gutunganya no gusubiranya biriya bishanga, muzabona ubwiza bw'umujyi wa Kigali koko. Muribuka yuko mu 1990 hariya Nyandungu niho Papa yasomeye misa, abantu bari bahagaze hariya. Ni ukuvuga ngo abantu bari baramennyemo itaka ku buryo haba imbuga bashobora gusomeramo misa. Ibyo Hazaba harimo kandi zone y'ubukerarugendo, hazaba harimo ahantu heza ho gukorera ubuhinzi butangiza ibidukikije habe na gato, hazaba harimo kandi ikimeze nk'ikigo gikora ubushakashatsi ku bimera ndetse n'inyamaswa. Ikindi kandi hazaba harimo ahantu ho kwidagadurira. Uyu mushinga washowemo arenga miliyari 8 z'amafaranga y'u Rwanda, ukaba uzarangira ahagana mu mwaka wa 2026. Ese waba wifuza ko na Gikondo Industrial Wetland tuyivugaho? Andika igitekerezo cyawe muri comment. Niba kandi ikiganiro wagikunze, gihe like, ukande subscribe ku muyoboro mugari wa Host TV Rwanda. Njye twabanye ndi Umuhire Anacle.